ndi muri generation y'abanyarwanda bavutse igihe kibi kuvuka muri 1956 igihe utangiye kumenya ubwenge muri 1960 ukamenya ubwenge amazashya ubona babaga inka ubona abantu bakusa umutima ibintu bishika hirya no hino watangira amashuri ukatangira amashuri muri 1963 hakaba imwe noneho ukagira n'ibyago byo kuvukira Nyamagabe rero nabyo ni ibindi byago kuko n'ahantu afite amateka yihariye muri uru Rwanda rwacu kubera ibyahabaye imeze nk'igerageza rya genocide byabaye cyane cyane kuri Noheli ya 1963 ubwo nari imaze guca ubwenge nigaga mu mwaka wa kabiri nigira amasakramento ndabyibuka buri wa gatandatu twajyaga kwigira amasakramento ku buryo Noheli yabaye ari ku wa gatatu kuri 25 z'ukwa 12 ku wa gatandatu 28 mbwira iwacu ntigiye kwigira amasakramento baranseka baturagera hehe donc mburira muri iyo klima y'urwango rw'abarimu abarimu navuga ko nagize imana abarimu banyanga cyangwa bafataga nabi nabo mu myaka ya mbere itatu kuva mu wa mbere kugeza mu wa gatatu naho mu wa kane n'uwa gatanu wa gatandatu nigishwa n'abarimu b'abatutsi bimwe byo guhagurutsa abanyeshuri ntabwo byambayeho cyane kuko iyo buzuzaga amafishi sinyaritike mwarimu yayuzuzaga atambajije abana bakavuga abahutu nimuzamura intoki bakazamura abana keka b'abatutsi akababaza mu ibanga cyangwa ahamagara umwana umwe amubwira Bizimana arabazi bakarongozi Yozefu niwe wanyigishaga mu mwaka wa gatandatu bakariste Nkurikiyinka n'abanyigishije mu mwaka w'umugatanu bari abarimu b'abatutsi ku buryo sinavuga yuko ngiyeyo ku giti cyanjye ibyo bintu byambaye kubera ko aba barimu babizi ariko bwa buzima bo bitwa nakuriyemo watangira guca akenge ukabona ababyeyi bawe babuze bakwirwa babuze aho bakohereza hahandi umubyeyi akureba kumva adashobora kukumira yabuze aho guhisha uhigwa n'umwarimu umwarimu kwigisha umwarimu wangishaga mu mwaka wa kabiri yaje kushaka aravuga ngo nimunyereke Emmanuel n'umwana w'umuhanga ngo mwitumire muri Loni ngo ajye kuvugira abatutsi abakiri bato rero iyo mvugo yo kujya muri Loni ekanye basobanurije umwami Kigeli wa gatanu agiye muri independence ya Congo yabaye tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu muri 60 agireho Porville Kinshasa y'ubu ababiri gihita profita bamufungira imipaka bamubuza kugaruka mu Rwanda umwami ntiyagarutse ubwo abatutsi bamwe bari bamaze guhunga bari mu mahanga abandi bari muriwe za Rukumberi na za Nyamata intare yari ifite abantu bajijutse bayivugira batanga amaraporo bigera muri Loni bahabwa ijambo muri Loni babaza igituma umwami wabo adashobora kugaruka mu Rwanda baratora Loni itora resolution yemeza ko umwami afite uburenganzira busesuye bwo kugaruka mu Rwanda abahutu mu Rwanda baradagadwa baburiyo bakwirwa bati karabaye umwami aragarutse Onu yabitegetse kandi Onu yari bifiteho ijambo kubera ko u Rwanda ntabwo yari koloni nka Congo yari territoire sous tutelle indagizo iragijwe ababirigi ni ukuvuga ababirigi batangaga raporo kuri Onu buri mwaka ibyo bakozemo mu Rwanda niyo mpamvu Onu yari ifite ijambo rikomeye hano noneho bamaze kumva ko umwami ngo agomba kugaruka Parmehutu babaraho bakwirwa bati nagaruka karabaye bene wabo twari batwikiye abandi barahunze arihora abazo ababirigi nabo bati reka tubereke Colonel Rogers yarabyiyandikiye mu gitabo cyitwa Rwanda de la féodalité à la démocratie cyasohotse muri 1984 avugamo ukuntu yagize igitekerezo cy'uko yakoresha kongere idasanzwe y'abayobozi bose bari baratowe baparimehutu baburugumesi hirya no hino amatora yo muri 1960 mu kwa gatandatu yari yarabaye abagahurira igitarama bakagira ibyemezo bafata nibwo bahahuriye ari abantu barenga 400 baturutse impande z'u Rwanda bakora icyo bise le coup d'état do gitarama
iyo kudeta do gitarama ni ukuvuga ngo baravuze ngo abahagarariye abaturage baturutse impande zose z'igihugu bavuze ko ngo la monarchie est abolie et ne peut être restaurée ngo ubwami bukuweho ntibushobora no kongera gusubiraho niyo yabaye kudeta kudeta do gitarama kudeta populaire le peuple a parlé et bien mvuga byawo ni umwamagara ko ntibyishobose ubwo rero havuga imana bagira ngo mamutume muri yoni ajye kuvugira abatuzi kubera ko batangiye gufa yeno ku musozi umwana w'imyaka 8 nicyo mwana ashaka kuntuma ngo nye muri yoni kujya kuvugira abatuzi nagira ngo nsobanura ako kantu ko kuntuma muri yoni yari rangari yakoreshwaga nkuko Mugesera nyuma yaje kuvuga kohereza abantu wabo muri Abisiniya mu Nyabarongo iwacu bavugaga kujya muri yoni kanaka yagiye muri yoni kanaka yagiye muri yoni kanaka yagiye muri yoni ndibuka rusansuma yabaye intambara yo muri 63 irangiye twabonye ngiye kurondora ariko mu nyanganya gatoya twabonye igikongoro yayobowe n'umuprefeti wa Nkera Mugaba Andrea guhakomoka noneho kubera ibyabaye ku gikongoro muri 63 byashakuje Radio Vatican ikabivuga Bertrand Russell umufilosofe w'umwongereza akabyandika Le Monde ikabyandika Perode arabihakana Perode afata urugendo ajya i Burayi kubihakana ariko byagize ingaruka ku buryo kayibanda avuga ati ko batangiye kutwamagana ari benshi reka Nkeramugabo bamukureho Nkeramugabo bamukuraho bamuhanisha kuba sous-préfet ikibungo wumva icyo gihano yari préfet ku gikongoro bamugize sous-préfet ikibungo abatutsi bakomoka i Bufundu babonye aho bakurikiye ati noneho karabaye aje kutumara abari baragiye za sakira ukombere iwacu rero bahazana umunyabyumba witwa Justin Temahagari wumva iryo zina aherutse kwitaba Imana yarapfuye abaga hano ku Kicukiro abarokotse noneho intambara Nkeramugabo ati noneho bazanye Temahagari karabaye azi iwacu akoresha inama aravuga ati numvise ko mwakuse umutima kubera izina ryanjye njyewe nitwa Temahagari ariko sinje gutema abatutsi ndi umukiga iwacu duhinga amashaza mama yambyaye batemera amashaza ati umugore wakiriye mama aza yiruka kubwira data atemeye amashaza ngo erega ngo Temahagari turungutse ati izina ryanjye naho byavuye abantu bakoma amashyi urumva ati naho ryavuye ariko rero nawe kame ubwo yaravuye icyungo yari sous-préfet kandi nawe yakoze akantu bamuzana ku gikongoro barongera bahazana umuntu witwaga Pascal Sindikubwabo Pascal Ngirabatware pardon Pascal wari préfet wa Cyangugu yari préfet wa Cyangugu muri 33 nawe yari yarishe abatutsi b'Icyangugu babazana muri Nyungwe bakabarasiraho birasakuza umupadiri ntuga Padre Bazo w'Inyamasheke amwandikira amabaruwa ajya mu itangazamakuru Pascal Ngirabatware nawe abanyacyangugu bari barahimbye gahini gahini bamuhanisha kuba sous-préfet ku gikongoro urumva azi wacu gahini w'Icyangugu abaye sous-préfet ku gikongoro Temahagari nawe ngo wari wagakoze gakeye hariya ikibungo abaye préfet ntabwo byashaka kuri nk'ibya Nkeramugabo bo icyabaye ikibungo icyabaye ikibungo bagiye bafata abatutsi aba twavuga ngo nibavuga ari kijyana abarimu abamenyekana abacuruzi babandi bazwi aho ngaho bakabafata bakagenda bakabarasira ku rusumo niho babamariye Mugesera arabyandika mu gitabo cye c'est bien documenté noneho navugaga rero ko aho hantu twakuriye sinzi hari ibintu babaza umuntu ngo kubigenza hariho indi image mfite mu mutwe wanjye itazashira umugabo wishe sogokuru ko sogokuru bamuroshye muri Rukarara yaje ansanga aho ndagiye inka ubwo ni kuwa gatatu umunsi wa Noheli 25 zo kwa 12/13 arambaza ngo niko ngo kabero kagiye he kabero kavuga ni marume twaturagiranye ntiya ntago mbiza nko bita inkoni mu bitugu ntazamutse hariya yiruka noneho baravuga ndumva napfuye akanda amaboko yabwira umupolisi wari bari kumwe ngo numva amaboko yanjye andya ngo ahantu hose ngo ndumva meze nk'umugore wiri wasya amurya kubera iki kubera gutema gukubita
bari bavuye kubica iyo imaje yo kuvuga ngo ndumva amaboko yanjye ndya nk'ayo umugore wiriwe ku rusyo ari amahiri ari abantu biri bakubita hari imipanga ariyo batema kugeza ubwo ataha yumva yananiwe umupanga yari afite wari wabaye amaraso iyo imaje n'ubu ngubu ingumamo ntabwo igimvamo ariko icyo gihe ahari tubonye n'akanya twaza kubivuga mu by'ukuri yari nka ese ya jenoside abana nkanjye ubwo ngubwo iyo ashaka aba yaranyishe ariko abana n'abagore ntabwo babicaga uwo munsi wo kuwa gatatu baravuze ngo umunsi w'abagore waje kuba kuwa gatanu kuri 27 babanje kwica abagabo n'abasore kuwa gatatu no kuwa kane noneho kuwa gatanu ngo n'abagore babice wambazaga rero ukuntu twakuriye aho ngaho urumva iyo kontekste turi abana bato muri primaire ukajya mu mashuri hanyuma muri 73 rero nigaga Nyamasheke baranyirukana ibyabaye mu Rwanda hose nari mu mwasho n'icyo gihe nari ngeze muri 5e secondaire kwa mugana wa Sekimondo rero nari n'umuhanga nari mfite imyaka 17 ariko nari hafi kurangiza humanity ndahunga njye Burundi ngira imana nari nabyanditse mfite igitabo turimo twandika n'abantu bize muri Saint Albert hariho contribution yanjye si urimo n'experience kuko nashoboye gukomeza amashuri kubera ko Saint Albert yabayeho ariko nashaka kugira ku kintu kimwe kutagira igihugu ewe ni ubupfubyi sinzi ushobora kubura ababyeyi birababaje cyane kubura ababyeyi ariko tekereza iyo ubuze ababyeyi ukabura n'igihugu byombi kandi hari aho byabayeho icyo gihe bahunze ababyeyi imiryango yabo yazimye bagahita bangara bakajya Uganda bakajya Tanzania bakajya Burundi reka mbaho urugero nano nihereyeho an example yerekana la valeur y'igihugu muri 1984 nari ndangije lisansi noneho nkora concours yatanzwe n'ishuri bita Institut de Formation et de Recherche Démographique y'Yaoundé muri Cameroun examen yakorwa n'abarangije lisansi kugira ngo abayitsinze bajye kwigayo imyaka ibiri basohoke bafite maîtrise muri démographie examen nagenda ndayikora turi abantu batanu bashakamo babiri hatsinda jyewe n'umurundi resultats zimaze kuza mbona rwose fax ya felicitation ivuye Yaoundé haza telex yari byari ibintu euphorique numva ko ngiye kugibura ngiye nako muri Cameroon ngiye gufata indege murabona uko umuntu abatekereza icyo gihe umurundi twatsindiye rimwe jyewe nari maze kudefenda memoire yanjye umurundi ntabwo aradefenda memoire Vatikano ugomba kugenda wa defense njya muri ministère de l'éducation nationale barambwira bati erega ririya shuri ni ishuri régional ibihugu byose byo muri Afrika francophone bikontribuwamo Uburundi bufite icyo butanga u Rwanda bufite icyo butanga ibihugu anglophone bifite ishuri risa naryo Accra muri Ghana ati none se ubu ngubu uzajya kwiga Yaoundé uri umurundi ndabwira ariko jyewe urumva nizi Burundi nindangiza nzakorera Burundi baransuzugura cyane bikomeye hari directeur de cabinet wa education arandeba n'agasuzuguro kenshi umugabo witwaga Thomas Businzi yageze hakurya cyampuza nawe narahageraga akandeba ngo ashaka ngo haya ngo uri wa munyarwanda ushaka kuba umurundi ngo bisa abandi binjire akanyirukana maze kubona ko nta espoir njya gusaba akazi k'ubwarimu mpita njya kwigisha gutyo iyo ni nagiye no muri HCR nagiye muri HCR mbyereka direge wa HCR mubwire nti urabona natsinze ndangije lisansi none nabonye ishuri ya demografi ya Yaoundé nimumfashe basabaga ahise abandikira abohereza fax bamusubiza ko ngo bakeneye amadolari 100,000 kugira ngo banyakire ibihumbi 100 by'amadolari muri iyo myaka ibiri arabireba ati Emmanuel yari umusenegali ati ce n'est pas possible ati aya mafaranga afashije impunzi zirenga 1,000,000 zo muri Sudani icyo gihe hari intambara muri Sudani ati rero maîtrise c'est un luxe pour les réfugiés ati
wowe no kuba warangije lisansi kuko nari nyirangije mfite nyine buruse HCL bari barampa ndihe buruse imyaka ibiri ya nyuma ati shima Imana gihe ugiye gukora akazi ntahe ndabyumva koko kubona amadolari angana gutyo ku muntu umwe kandi hari impunzi hirya no hino nyinshi ndagenda mbabaye cyane nayo murabyumva ariko sinzi kugira igihugu buriya abari aha benshi aho ngeze amaso muracyari bato ariko iyo umuntu abuze igihugu njya wumva yuko nyine sinzi ubuperezida sineza arizo zose ntabwo nzibagirwa umunsi wa mbere nabonye pasiporo Rwanda muri 1995 nabaye mu mahanga ariko twagendaga ku gipapuro cyanditseho ngo valable pour tout pays sauf Rwanda ukibaza ikintu wakoze mu Rwanda kikakuyobera abana banjye nari mfite umwana w'imyaka ine n'undi myaka ibiri nabo babaha icyo gipapuro cyanditseho ngo valable pour tout pays sauf Rwanda ari impinja bavukiye Burundi urumva nyina bikubise amaso ararira ati bise ni ibiki ariko igihugu ni ikintu gifite agaciro gikomeye cyane ahubwo abantu bakinisha ibintu byo kurangara abo ngabo mugomba kumenya yuko mugomba kuba amaso kuko n'abanzi ntaho bagiye turacyari kumwe abaduhigiye hirya no hino urumva rero nagira ngo ngeze aho ngaho ku byerekeye na valeur y'igihugu byabirebere cyane ariko nyuma y'ababyeyi bakubyaye bakaguha izina ugomba kugira igihugu ukomokamo nta kintu kiba nko kwitwa ngo apatride babaho